Yes, reka nongere kugusuhuza kandi nkwifurize kugira ibihe byiza wowe ubana natwe umunsi kuwundi muhekanirwa rw'amakuru ndetse n'ibiganiro tugutegurira umunsi kuwundi tukabikugezaho byose uko byakabaye. N'amakuru afitanye isano na sport twibanda hirya no hino mu nguni zigiye zitandukanye tukaza kuba tukubwira ngo bimeze bite. Uraza kuntiza iminota mikeye, umwanya muto tuze kurebera hamwe amakuru ariho agezweho aya masaha. N'amakuru ariho aravugwa muri ekipe ya sport ni ingingo ziremereye cyane tugiye kurebera hamwe. Muri iyi ekipe yambara ubururu n'umweru, murabizi ko idafite umutoza mukuru kuko ifite umutoza w'umusigire Mohamed Wade wari wungirije Yameni Zerofani, umutoza wari ufite imyaka 43 watozaga ekipe ya Rayon Sport watangiranye nayo seza, ariko biza kurangira tumvikanye na Rayon Sport bizaza gutandukana ku bwumvikane. Uyu mutoza yahishuye uburyo hari abantu bamwise umusazi kubera uburyo apanga lineup. Ibi byose ndaje tubigarukeho tubirebere hamwe gatanu kuri gatanu ndetse n'uburyo yabitangajemo ndetse nuko we abibona uko apanga lineup. Ntabwo yagiye abyumva rumwe n'abakunzi ba ekipe ya Rayon Sport. Ndaje ngusomere na bimwe mu bitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sport uburyo bavugaga kuri uyu mutoza, ariko turaza gutinda kubyo uyu mutoza yatangaje nyuma yo kumenya ko hari abakunzi ba Rayon Sport batamwishimiye n'akana gatoya. Muri iyi nkuru kandi turaza kurebera hamwe iby'umunyezamu Kwizera Olivier. Kwizera Olivier havuzwe amakuru menshi amuzana muri iyi ekipe, ariko nyemerera umwanya nk'uyu nguyu Verite TV tuze kubigarukaho ndetse tubitindeho tuguhereze ubwino buhari. Ni ingingo ziremereye cyane muri ekipe Rayon Sport tugomba kuganiraho. Hari abasore benshi bariho baravugwa kuza muri ekipe Rayon Sport, ubwo nyine nimvuga abasore wumva bakinyi benshi twakomeje kunyura tubagarukaho, ariko abo bose bariho baravugwa ntariko bose bazaza muri ekipe ya Rayon Sport. Ikeneye abakinnyi batatu gusa. Izo ngingo kimwe n'izindi zose tutababwiye tugiye kuzihetura, tugiye kuzirambura tukubwire ngo bimeze bite. Gusa iyi ni Verite TV, wibukurebe munsi ya video ukande kuri buti itukura ya subscribe, ubundi winjire mu muryango mugari nyine w'abatari bakiya rwose badukurikirana umunsi ku wundi. Ariko nanone kandi ntabwo tugomba kwirengagiza ibibazo by'uruhuri biri muri ekipe ya Kiyovu Sport. Ese niki cyaje gutuma Sefu na Mugunga Eve bari banze gukina na APR Football Club baza gukina? Reka nkubwire ko rero abakinnyi babiri ba Kiyovu Sport bari bamenyesheje iyi kipe ko batari bukine umukino w'umunsi wa 12 wa shampiyona APR nyine wabahuje na APR Football Club, kubera ko ngo badahembwa imishahara y'amezi atatu bari baberewemo, baje kwemera gukina nyuma ngo yo kuganirizwa n'ubuyobozi bakabizeza nyine kubakemurira ibibazo byabo. Hari icyo kimwe abantu benshi bakomeje kugenda bibaza, tese kuki bo bigize akara kajya he bakaza guhembwa? Reka nkubwire ko rero Kiyovu Sport yari ibereye mu rutahizamu Mugunga Ive ibirarane by'imishahara y'amezi atatu n'amafaranga y'intizanyo angana na miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Ubuyobozi bw'urucaca ngo rero bwamusabye ko ko yakina umukino maze ayo mafaranga akazayishyurwa ku munsi wo kuwa gatatu tariki ya 8 Ukuboza 2023. Uyu mukinyi yemera kujya mu myitozo nubwo imishahara y'amezi atatu atarayishyurwa. Kapiteni wa Kiyovu Sport ni Nzima Olivier Sefu rero yishyuwe igice cy'umushahara w'ukwezi kumwe kingana n'ibihumbi 500 mu bihumbi 700 yagombaga guhabwa, asabwa kwihangana akazishyurwa asigaye hamwe n'abandi bagenzi be, nawe yemera kwinjira mu mwiherero. Abakinnyi bombi rero ngo babanje muri 11 ni nyine baritabajwe ndetse bitwara neza mu buryo bukomeye cyane, banganya na APR Football Club igitego kimwe kuri kimwe. Kiyovu Sport rero wabonaga ko imerita gutsinda, niyo yaje gufungura amazamu ku gitego cyatsinzwe n'umurundi kirongozi Rishari Bazombwa uvugwa muri ekipe ya Rayon Sport. N'umutoza rwose uri toze ekipe ya Kiyovu Sport wabonaga ko agerageza kankubwire ko ku munota wa 18 n'igitego cyabonetse mu gihe APR Football Club yakishuye kuri Kufra yatewe neza na Mugisha Gilbert
iruhukira mu rushundura reka mubyere ko Kiyovu Sport rero yahembye abakinyi ukwezi kwanzera imbere y'umukino wa APR Football Club ubwo ndavuga abakinyi bose basabwe kwihangana mu bushobozi buke ekipi ifite ngo ikazagenda ibaha nandi asigaye ku buryo bizagera kuri Noheli ntakirarane bakiberewemo rwose n'ubuyobozi bwa ekipe ya Kiyovu Sport reka ibyo muri Kiyovu Sport tubivemo reka tubivemo rwose Kwizera ku mutoza Mohamed Duade ubundi tuze dusoreza kubya Kwizera Olivier reka mubwire ko rero umunyamuruta ni utoza ekipe Rayon Sport Mohamed Duade uvuga ko bamwise umusazi ariko ngo nawe akaba arabyemera rwose ngo gusa ngo ku mutoza mukuru aba agomba kwifatira ibyemezo ni nyuma rero iyo gutsinda Bugesera Football Club mu mukino umunsi wa 12 yashe wa shampiyona y'ikiciro cya mbere mu Rwanda umwaka w'imikino 2023/24 umukino wabaye ku nyine mu mpera z'icyumweru turiho turasoza hari ku munsi wo kuwa gatanu umukino rero yari Yusef Labe muri 11 nyuma y'igihe kinini atamukinisha ndetse bikaba byanarageze aho ekipe yifuza kuba yatandukana nawe rero abajijwe uko yabonye uyu musore yitwaye yavuze ko rero iyi ekipe nta mukinyi ugomba guhora yizeye kubanzamo cyangwa se abo bakunze kwita abatitrere mu ndimi z'amahanga ngo kuko ekipe ifite abakinnyi benshi magambo yageze ati nkuko nabivuze nge nta mukinyi mfite uhora yizeye kubanzamo ntawe uwo uba ati uwo yaba wese reba uko nahinduye ekipe Arisene Tuyisenge Roger Kanamugire buri wese aba agomba gukina nge rero nta mukinyi mfite ugomba kwizera guhora abanzamo rero yakomeje avuga ko bitewe n'ibyemezo afata ngabantu bamwita umusazi ariko nanone kumutoza ngo aba agomba kubifata bitewe nuko nyine abona ibintu magambo yagize ati mwese muvuga ko ndi umusazi ndabyemera ndi we nge nkura ibyo mbona mbangomba kwifatira imyanzuro kandi ni inshingano zanjye bajejwe rero icyo gutsinda imikino ibiri yikurikiranya Police na Bugesera bivuze ko nyine icyo bivuze yavuze ko ntacyo bivuze icyo areba ari igikombe yijeje igikombe mu magambo yagize ati nacyo bivuze intego yanjye si ugutsinda uyu mukino intego yanjye ni igikombe sindeba umukino urangiye insinzi zikurikiranya insinzwi sibyo ndeba nge ndeba iherezo kugeza ubu Rayon Sport ku mwanya wa kabiri n'amanota 23 inganya na Musanze nyine ya gatatu n'amanota 23 polisi ni ya kane Prito ntabwo ari ya kane ahubwo ni ya kabiri n'amanota 25 Rayon Sport ni ya gatatu Musanze ni ya kane Police ni ya kabiri n'amanota 25 APR nyine ni ya mbere n'amanota 26 nyuma yo gukina umunsi wa 12 wa shampiyona rero hari ibitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sport uburyo bakomeje kugenda bakira uyu mutoza Mohamed Duade Verite TV ntabwo tugomba kubirenza ingohe rwose bakomeje kugenda bagaragaza imva mutima zabo mu buryo bugiye butandukanye mbere ko twerekeza ku bya Kimenyi Ive rwose hari amakuru mashyashya mu makuru nyine yamuzanaga muri iyi ekipe yambara ubururu n'umweru rwose hari amakuru ahari tutagomba kurenza ingohe mu buryo bukomeye cyane mwabareyo mwe mwegere hino kandi nanone kandi n'abakeba tuze kuba tubabwira ngo bimeze bite muri iyi ekipe nyine muhora muhanganye umunsi kuwundi rero abakunzi ba ekipe ya Rayon Sport ntibahwemye kugaragaza imva mutima zabo kuri uyu mutoza Mohamed Duade abenshi bagaragaje uburyo bamukunda undi yagize ati this guy is very passionate undi yagize ati uyu mutoza ni neza undi yagize ati ko undi yagize ati wow uyu mugabo rwose aragerageza cyane kabisa undi yagize ati
ngo yatagenze Rayon Sport arangije aravuga ati umutoza n'uyu rwose uzi gusimbuza kandi kuva yafata equipe nta kosa rimuturutseho ariko so far ahubwo Tamare akomerezaho ndi yagize zidukeneye ko Tamare ahabwa umwanya agakina akamenyerana na defense ye kuko natwe umurusha wati ntawe umurusha mubahari ndi yagize ati uyu mutoza naratakaza na rimwe kuba yafata equipe asaruye amanota menshi kuruta Zerofani wagiye nkaho mwamushigikiye muri kumuca intege ndi yagize ati uyu mugabo wabona akoze iby'abantu mutamwitezeho pe afite ishyaka kabisa ndi yagize ati ariko iyo muvuga ngo umutoza muzamuhemba n'ukuvuga gusa ariko mwararebye umupira abasore baki ariko mwarebye umupira abasore bakinye ko wari urenze nuko nuko bakibaza na ekipe ikomeye kandi mumenye ko Rayon Sport itabafite abarenze 11 buri ekipe iba ifite 11 kandi bose nabakinyi b'umwuga kandi bose baba bashaka atatu ibitekerezo byo byari byinshi cyane kuri uyu mutoza Mohamed Wade utoze ekipe ya Rayon Sport gusanyemerera nka Vérité TV bigendanye n'umutoza Mohamed Wade tubisoreze ahanga kwizera kuri Kwizera Olivier. Kwizera Olivier kamfata amanota amasegonda nka 40 nongere muvugeho. Kwizera Olivier amakuru yongeye kugera kuri Vérité TV kuri iki cyumweru turiho kugenda dusoza cyangwa se twanarangije kugenda dusoza bitewe n'igihe twumviye yuko Rayon Sport yaba yakomeje ibiganiro n'uyu Kwizera Olivier rwose ngo biravuga ko rwose itigeze yo iva muri iyi deal yo kuzana Kwizera Olivier ntabwo yigeze ngiyivamo ngiracyahanza amaso muri Al Kawkabi uyu Kwizera Olivier nongere mbisubiremo ntabwo ameranye neza n'umutoza ya Men Zerofani amakuru ariho aragera kuri Vérité TV arahamya ko Rayon Sport ikiri gutekereza Kwizera Olivier kuza nk'umuzamu ngo ntabwo inyuzwe nibyo Simon Tamara ari kuyiha Boneri ndetse na Adolphe burashaka kuzana Kwizera Olivier ikindi nanone kandi ikiriho ngo yuko Kwizera Olivier ubwo arabaje muri Rayon Sport ntabwo diru yose ijana ku ijana izakorwa na Rayon Sport amafaranga yose azagenda kuri Kwizera Olivier ubwo baba bumvikanye kuko kugezana n'izisanga ntabwo barumvikana ubwo baba bumvikanye amafaranga azagirwa mu hari rukomeye cyane n'uruganda rwa Skol ntabwo aramenyekana nimba ari Skol izagura Kwizera Olivier bazaba bumvikanye cyangwa se Rayon Sport izatanga ku ruhare rwayo na Skol ikagira ibyitanga ariko yuko bivugwa ko Skol igomba kuzabigira mu uruhare ku rwego rwo hejuru cyane nyemera dusoze zanga turaza gukora n'izindi updates ziri buze kuba zigezweho mukomeze mugira ibihe byiza turabashimiye.